Makuta. Yampereza pera zo gukora mutse je nta nurukoma mbiba naba nkibonye. Makuta. Makuta. Ukeneye ikintu kimwe gusa kugira ngo ubeho neza, igisubizo ni WhatsApp Shop. Tubafitiye service za bank Irembo, MoneyGram na Western Union, amatelefoni na accessoires yazo, radio z'ubwoko bwose. Tureranguza ku giciro cyiza, ni mu mujyi wa Huye hafi na Bank Populaire. Ngaya nguko mukobwa wawe rwose sinzi ibibazo afite mu mutwe. Amgiye amagambo hano nk'igihumbi, ndavuga ni ibintu ntago nabyihererana rutaje ngo mbikubwire rwose nawe ubyumve. Ni bishyo mvuga. Nabikubwire niba abashije kubisubiramo cyakora namenya ko ari muzima. Ngaho kata. Nkibivuga. Cyakora ntakubeshye. Nanjye ubwanjye ntabyo nashobora gusubiramo. Hanyuma ubwo warumpamagaye ngo nze mbikore nk'iki. Sezaza ubu koko nabona umuntu afite ikibazo mu mutwe sintabare ngo mwirukangane mujyane kwa muganga niba atari ibanga ufite ikihe kibazo nta kibazo ufite cyo mu mutwe nacyo nyine ni uko nari narote inzozi bosi ndazimubwira agira ngo nasaze nabo nta kibazo ugatinya ugafata soje ukamuhagarika mu muhanda ngo uri kumurotera inzozi warayamuhote cyangwa se ngire njya mu rwashinze ariko moko uwo imyaka tubane na kakuzo kuko ntago urahumenyera utitse buragutse kandi najyaga mbivuga nti hari igihe kimwe uzabona nk'ibintu kakuzo akora ukagira ngo kakuzo si muzima kaho cyakoze agihuza arahombye arahombye utabonye ibi bintu buratse kakuzo ni muzima rwose niba ari muzima mushobora kuba mubana n'umusazi mutabizi pe ntago nkubeshya ukanze nanjye nkubere nka kwakuze nose uyu munsi yobeye ko umukecuru ari butahe ngo wahise tugashaka imodoka tukamujyana tukamugeza muri gare cyangwa se tukanamukomezanya tukamugeza imuhanga kubona amaze iminsi avuga ngo ntabwo tumwitaho ngo ntitumusura ahubwo njyewe icyo mbona cyaba cyiza twakoresha uko dushoboye ahubwo tukazategura neza tugafata wenda akamodoka tugashyiramo utuntu tukamusura byaba ngombwa tukanararayo tukiruhukira mu mutwe twisurira na ya mirimo baduhaye mbona byaba bizima urakoze ariko nyine niyo ko ari butashye kandi ntuze kuza ntaki ni ikintu uri bwitwaze oya nta kibazo uravuga se kuri gahunda la la lele kwa je kwa pura yego nyine ariko rero nawe ukamenya ko ari muri silansiye urabizi ko madudu nawe arabasigaye kandi ura n'umwana sibyo shyira muri silansiye rwose cyangwa se uzambwire nkubitemo sound proof ikibazo cy'abafundi ba Kiko kako, mbwira ibintu by'amakuta bitumye akubwira ko ashaka kugira ndera. Nyine naraye ndose makuta ari umwana w'umukobwa nyine kana kagakobwa keza yabyaye kera nyine kaje ariko kugahobera kishimiye ngo nawe urangije uragahobera nyine ngo kishimiye ngo yibonye ngo arishima arangije ngo nawe araguhobera arangije arishima cyane nubwo ngo murajya mu rusengero mujye gushima Imana ko yabahishuriye umwana murangije nyine ngo murishima cyane murangije ngo mukore ikirori umutumire ngo muzaba nyine muzakuranga ikirori umutumire ngo abakire ngo bagenzi banyu ngo mumwe ngo mwishime kuko ngo mwabonye umwana nyine kakana kakoga kamaze kuri nakose mukobwa usohotse wishimye ukaba ugarutse ubabaye byagenze bite mama umva kakuzi arose ibintu byanjye agira ngo ni iby'amakuta
andotora inzozi yaraye rose numva ndumiwe numva birandenze pe eh ahubwo mana nsengumva ari ibintu bizarangira neza jya wishinga iriya njaro kandi uriya mukobwa mwagize ikigirwa mana nukuri ibyo azazana muzabitegesha amaboko abiri umukozi nkuri yatangiye kuvuga ijambo muri banyiru rugo uhita wirukana igasiya ambare namwe mufite umukozi nimo gasiya mvure mubwiye nagiye mvuna ari inkozi ishyano nako namabara nifate rero ngire ngo boss nkafite umwana ngo umukobwa kandi uwo mwana we ngashaka ngo kumubona umva boss bite n'uyu nabivuze mumfate nk'umusazi umva yaranjyanye ndera habuze gato ngayibaze yo nsaza taza ari kuba ndi ndera ariko kako uzi ko neza ahubwo ndumiwe uzi ko neza neza numva nawe wari wasaze ubu se wowe niba koko wari muzima watinyutse ute kwitora ukavuga ayo magambo angana gutya ariko se kamwe basinaga njye ubu nzahura mu rugo ngurwo murenegereje njye imaze kurambirwa pe Mbese rwose menye ko ibyo bintu ni ibintu bikomeye ntabwo ari byo kuvugwa nawe ese ubu nkomeze nkanure mukomeze mu ndindize reba igihe byahereye reka njye buriya ndashaka yuko umwana wose azaza ahangaha wowe barabyamaze kumenyekana yuko uri umwana w'ahangaha azaza asanga rwose uburyohe bwo kwakirwa nk'umwana wo mu rugo warawumutanze mbega nyine sha ariko disura umwana mwiza shaka kunanje nimara kugera mu bwami bwa papa nzakuvuganira mpaka uteye imbere umva usuko niyo byansaba kubangira ukandi urumva aka kazi nkakabura ariko nkamenya neza ko waje iwacu umva byanshimisha nukuri nukuri byanshimisha umva mubwire noneho reka bitandukane hatagira n'undi muntu twumva akadukeka se byo nuko sha uzi igihe bagushakiye bakubwira ndetse nawe amakuruse neza ese undi nandi kuba twanze ntabwo nabanza ariko ndahari meze neza nta kibazo rwose sha nawe nigize ngira umwanya wo kuganira nawe ngo nyine mubaze ibintu byinshi ako bindi utambeshya harya uyu mwene njyewe se ndi mwene Tereza Tereza se ni mama wawe cyangwa ni wa undi nyoko wanyu wajya gutubwira ni mama yaraje se ko baratubwiye ko yagiye hanze sha yaraje nyine urumva icyo gihe cyose nabibabwiraga yarataraza nyine yabaga hanze ariko ubu ngubu yaraje niyo mpamvu utagishaka noneho kuza kuba hano mu rugo wabimenye rwose ntubaze none se papa wawe yitwa nde papa se sha papa we rwose umva sha nzaguha amakuru neza twicaye twitonze naho ubundi sha usanze nyine ngiye n'ubundi mama yarampamagaye ndagiye si byo mugira ikintu mubwira njye wari uzi yuko Nadia nawe ari umwana w'amakuru ngo bye sawa ubwo agahiga tumaranye n'uriya mugore ahise kwibagiza ibyo hashize byose simbika ndagira ngo nkubwire ko mfite umutwaro uremereye cyane ariko wo kukuvuza kuko nta kuntu wambwira ngo aka kanya uribagiwe nta myaka itanu irashira ngo ntibuke ubukwe bwo kwandahira ariko si ubu koko niba imyaka itanu ishize ni gute naba nkibuka iby'ubukwe bwo kwandahira ubundi se bariya kwandahira bari inshuti zacu cyane ku buryo na n'ubu kugeza ubu naba nkibitse iby'ubukwe bwabo mu mutwe wanjye koko kutibagirwa ubukwe bwo kwa Makuta cyangwa ngo wibagirwe ko nari umugore ukunezeza ku rutonde abagore bose uzi hano ku isi uretse rirahabara ryaje kwivanga ariko buretse ariko senzere ko twumvikanye ko ibintu tugiye kubirangiza neza none ukaba ubizanye mama hane gutyo waretse nkagukorera ibyo nakwemereye bikarangira ejo bitazagera no mu rugo ugasanga intambara yarose okay tugende njye nta kibazo mfite gusa umwana we nubwo tutarabona inzu wibuke ko arakenewe cyane inzu tuzakomeza kurishaka ntwite ntacyo byaba bintwaye
none subu iyo nda nzayiguterera iko kureba tutarabona inzu hakuri igitama cy'Imana koko ubwo ntitwagira gutya tukazajya muri hoteli tukavayo wanteye nda nziza nziza ya indi savugishura mu cenderi wawe ubundi amagambo akamushiramo okay na kibazo ariko buri ibintu by'amahoteli umenye ko biraburiza abantu baba bafite ingo mwatwe simbika ibyo nibyo mfa nawe wubatse se wubatse ko muzi kwitera majeke gusa ubwo umugore mwasezeranye muri abantu yemwe mbore ko numvise nyine bitangeba ariko nyine nange mwakabisha mu muhanda rwagati no umuntu avuga cyane cyane mugira ikibazo ngiye bora na umunwa ngira nyine ntago ndije gape gusa nyine biterwa n'uburyo nyine banyiri kuvuga ibyabo bitwaye nese reka mbabaze muri twa mutekiti zanjye byiri yegoye nta muntu ugira umva agakobwa we niba uri agakobwa niba uri nakaya yasimbize fata inzira ukomeze ugiye wajyaga ibyo mvugana n'umugabo wanjye we birakureba Shanago bintago se mabuja ngaho tumuka rero Yesu ariko nzere buriya umuntu ubwira nabi kuriya uramuzi ubuzi ko mukanya gato waje kubona ukabona hano harakubise haruzuye na cendera akabara hageze ubundi hagashya koko hagashya aho hataye se ni nako mugarure aze tumubwire neza wenda yishimye Kaku Kakuze garuka rata tugusaba imbabazi Ako simbika ubu mugabo cyangwa njyewe nzere nsaba umukobwa w'umuyaye imbabazi uko guca bugufi sinda kugeraho simusabe wamaze kugirwa inganzwa Data Kaku nyine wihangane kubyari bibaye nyine rwose tubabariye nago bizongera Murakoze rwose umva kaku garuka wumve gato nyine urabona warugiye nyine ntacyo agira ngo ne akiri bitanu nyine ugende nawe ugura akantu nyine wimereshe neza urabizi njye kuri inshuti yanjye rwose nta kibazo cyane ye murakoze cyane rwose boss kandi nawe nzere baba nzere merci cinguka imbere wantuzawe ako simbika uziteze inyatsi kugeza ryayo ubu nk'ibi ni ibiki ubukoze mu maso yanjye koko ariko nzere buriya uriya mukobwa kakuze uramuzi cyangwa ntago umuzi no kumva bamuvuga uzi kuri yashobora kuduteza ikaritsi yose ahangaha duhagaze n'abandi bagahurura uriya ni wa muntu uvuga ibintu yumvise ibyazi n'ibyo atazi byose agahura gashyiraho ngaho wajye kubona ukabona duteje rubanda Ni musarambo nagusagiye. Aza kumbira icyatumye akuraho telefone n'abana mubuze. Arambona. Bidese mabuja mwiza. Ariko se kumbona mwarakaye mu kabyaramwe. Ese mufite ibazo by'umugabo kandi n'uwo mugabo na wahari wasanga disangayitse ko iri bazo byingo. Vuze ngo kikako. Ibazo byingo. Makuta